iterambere ry'u Rwanda rireba buri munyarwanda n'umuturarwanda. Urubyiruko narwo rwashize ubwoba rwiyemeza gutangira urugendo rugana ahirengeye mu nzira izamuka. Noela, Samuel na Augustin biyemeje kugira uruhare mu iterambere ry'u Rwanda bihangira imirimo. Mu myaka nk'itanu deja nzaba naraguye andi mashami ahandi, business yanjye ikaba expand cyane rwose. Urwego rwa mbere twatangiriyeho ni ukwiyandikisha muri RDB. Ndumva hari no bizabikunda. Tuzabakurikirana muri iki kiganiro nkuru mpamo. Zamuka. Turabasuhuza abakunzi ba TV10. Tunabaha ikaze muri Zamuka, ikiganiro mutegurwa na Search for Common Ground ku bufatanye hamwe na TV10. Tukaba tugeze ku gice cya nyuma cya season ya mbere. Muri season ya mbere twakurikiranye Zizinga Samuel, Mugisha Marie Noela ndetse na Nsengiyumva Augustin mu rugendo batangiye bifuza kuba ba rwiyemezamirimo. Ku munsi wa nyuma nibwo tuzabona ko umwe muri abakandida batatu ariwe uzegukana igihembo cya miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda azamufasha gutangira umushinga we wa business. Mu gihe rero ngiye gufata amanota yabo bahawe n'inzobere yabakurikiranye mu rugendo rwose rwa Zamuka, ndabararikira gusigara namwe mukurikirana incamake y'urugendo rwa buri mukandida muri Zamuka. Naho mukanya. Ni bato, bafite ubushake kandi barabikunze. Bafungutse mu mutwe, bareba kure, barabyemeje kandi nta kibaca intege. Biyemeje guhangana n'inzitizi zose ziri mu nzira iganisha mu kuba rwiyemezamirimo. Nibo cyizere cy'igihugu cyacu. Urifuza kurirana nabo uwo musozi? Zamuka. Zamuka ni ikiganiro namenye bikanezeza kuko numvaga ukuntu kimeze ari gishyashya. Nakibwiwe n'umushuti wanjye twiganye ukora mu kazi kanoze, programme nigeze kunyuramo nitoza bya entrepreneurship cyangwa business, ngenda nigamo ibintu bitandukanye. Nabashije rero kubimenya, menya ko hari ikiganiro gishyashya, niwe wabimfashije kugira ngo mbashe no kugeramo kuko byari byabanje kungoramo gake. Nza muri interview turakora, mu batsinze rero mbonekamo. Narasuwe mu rugo kugira ngo mu gutangira kugira ngo tugire icyo bigaho kuri jyewe, umushinga wanjye, ibijyanye nyine n'umushinga. Twanyuze muri etape zitandukanye, harimo ibyo nari nziho n'ibindi ntari nzi cyane, harimo finance n'ibindi bitandukanye. Naranezerewe, nanejejwe n'uko hari ikintu nize mu bukristu bwanjye cyo kuvuga ko nta kintu na kimwe kibaho kidafite impamvu. Nanejejwe rero no guhura n'abantu batandukanye kandi bamfitiye umumaro, banyunganiraga mu bintu ndi gutegura. Rero kuba muri Zamuka byari bifite impamvu. Abo dukorana, abo twanyuze hamwe, Augustin na Sam, twese dufite ibitekerezo byiza cyangwa dufite amahirwe angana kuko talent irahari, ariko naguma nyashyira kuri jye. Nabonye message ya mbere imbaza niba ndi interested guparticipa muri casting ya Zamuka. Then nyisubiza ko ndi interested, baduhamagara dukora casting, bahitamo abantu batatu nari ndimo, hanyuma dukora nyine urugendo rwo kuzamuka. Bagukurikiranaga nyine aho wajyaga hose muri business, waba uri gukora registration, bakajya bagusura mu rugo gukora branding, mbega ni ukuvuga ngo step yose yo gukora business bakagendaga bagukurikirana, bakubwira uburyo bakora business plan. Icyo nungutse ni uko nabonye ko hari ikintu bimara iyo uzi ko ukora ikintu hari abantu bari kukireba. Ibyo biba bisaba kushyiramo perfection at least, kuko hari ibyo uba ukora wiherereye, rimwe ugakora n'ibintu bitari clear,
ugasanga wenda wakoze nka business yawe utiyandikishije rimwe na rimwe ahantu bikora akavuga ngo wenda zandikisha wageze kuri certain level ariko nabonye ko ukora ibintu biri exemplaire ugomba gushyiramo perfection nawe kandi noneho harimo akandi kantu kameze nka competition byasabaga ko ukora cyane kugira ngo habemo niyo ibihe byanshimishije ntabwo navuga ko bihari cyane ibyangoye ahubwo niyo nasabwaga kwitaba kuri shooting runaka kandi mu bindi bintu ndi gukora bituma ubuzima bwanjye bukomeza umuntu wese deserves iriya miliyoni ariko byo byose it's always the best way ninjiye muri zamuka mpamagawe ndaza nkuri ikizamini nza gufatwa nk'umukandida nyuma ntangira kwiga isoko ry'umushinga wanjye zamuka iramerekeza iramfasha aho twagiye kwiga isoko aho nitegura gukorera umushinga Nyamasheke Kibogora nyuma twavuyeyo dukomeza n'izindi etape aho zamuka yadushakiraga abantu bazobereye muri business bakagira ibyo baduhuguraho muri abo harimo nk'abo badushakiye bagomba kutuhugura ku bintu bya branding aho batwigishije ibintu byinshi uburyo dushobora ku branding business kugira ngo twatarakting abakiriya ntago ari ibyo gusa rero hari n'ibindi baduhuguyeho hari inzobere zadufashije nk'inzobere zibimenyereye aho njye nari ifite inzobere igomba kungira inama ku mushinga wanjye ihagarariye umuseke.com mbo ibihe byarangoye nagize muri zamuka ni nko kuba nagera aho ngiye kwigira nkahura na challenge bika izuba rikanyica ariko ntabwo nacikaga intege nubwo naho izuba ryanyicaga ugasanga turakoze tugiye dukora ibintu bitandukanye byinshi mbese bikagufata umwanya munini cyane wenda ukumva ucitse intege ariko ntabwo byaciye intege cyane ndumva amahirwe nyafite kuko umushinga wanjye ufite byinshi ugiye kuzamura mbese muri make ugiye gukora impinduka mu karere nateganyije kuwushyiramo Kudu ngirwe uraho karibu stari ya andi makuru se makuru ni meza mwebwe se akazi meza atu turabona birimo bigenda waruje kureba ibirebana n'aya manota y'aba basore n'inkumi ngira ngo nkuko twabwiye tugeze ku munsi wa nyuma nibyo rwose amanota y'aba basore n'inkumi narebahaye nkurikije uburyo nagiye mbona imyitwarire yabo nkurikije n'uburyo bagiye batanga ibyo twari twabasabye hanyuma rero wowe icyo ugiye gukora nimara kugushyikiriza aya manota nawe urashyikiriza akanama nkemurampaka kariya akanama nkemurampaka naho gafite uburyo kagiye kabona bariya basore n'inkumi nako karabaha amanota nikamara kubaha amanota karayateranya nayo naguhaye bityo hamenyekane uwabaye uwa mbere ni ukuvuga uwaheza abandi ari nawe uzegukana igihembo nyamukuru cyo muri iri rushanwa ryazamuka ko rero amanota ngaya ngashyikiriza akanama nkemurampaka ikindi kandi nagusaba ni ukunshimira abasore n'inkumi bose baritanze bakoze uko bashoboye mwarabanye warababonye nanjye nagiye bareba kuri ekran bakoze ibyo bashobora ntabwo nta kindi twabasaba nawe rero kandi ndagushimiye murakoze cyane murakoze ku munsi mwiza aya manota rero mpawe ni inzobere nk'uko binsabye ngiye kuyashyikiriza itsinda nkemurampaka iryo tsinda naryo riricara ritanga andi manota rikurikije uko ryabonye aba bakandida bacu uko ari batatu igiteranyo cy'ayo manota yose rero nicyo kiraza kugaragaza uwatsinze muri iyi zamuka ikibazo mushobora kuba muri kwibaza abagize iryo tsinda nkemurampaka ni bande igisubizo ni mu kanya muri zamuka
Reka twongere tubahe ikaze muri zamuka ikiganiro mutegurirwa na Search for Common Ground ku bufatanye na TV10. Tukaba rero tugeze ku musozo wa season ya mbere. Urugendo rwabaye rurerure ariko urugendo rwose rugira umusozo. Kuri uyu mugoroba rero tukaba turi kuri The Office aho hagiye kubera umuhango wo gutanga cya gihembo nyamukuru kigenewe wa mukandida wasobanuye neza umushinga we wa business kuruta abandi babiri bari bahanganye. Ariko rero aba bakandida uko ari batatu mbere yuko tubashyikiriza umwe muri bo icyo gihembo araza kubanza gusobanura itsinda ry'abagize abari buze gukemura impaka uko imishinga yabo imeze. Iri tsinda rero rikaba rigiye gutanga amanota kuri aba bakandida batatu rikurikije ibintu birindwi by'ingenzi birimo kureba niba iyo business ishoboka koko, kureba umwihariko wayo ngo originalite yayo, bari buze kureba isoko ryo business rishoboka gute n'ibindi byinshi bari buze gukurikiza kuri aya manota. Kuri aya manota rero hakiyongeraho amanota yatanzwe na ya nzobere yacu yabakurikiranye ibihe byose, bamara guteranya igiteranyo turaza kumenya uwegukanye cya gihembo cya miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda bahataniye muri iyi zamuka. Tudatinze rero reka dutangire. So welcome to my presentation of my business plan. My business plan is a cyber cafe. I will locate my business in Nyamasheke district, Western province, in the center of Chibogora. The services will offer their interface like internet access, scanning, printing, photocopying, specialized software and program training. We'll sell some products in our business. As you see, these are some materials we use in our business. The first market is university, student of university, Chibogola Polytechnic University, which start in this year. Secondary schools, teachers, staff of Chibogola hospitals, and the other citizens of the location and the visitors. Our location. So we are seeking a startup capital of 5 million, which we start to buy the equipment and to start our business. Thanks for your attention. Just before I come to the questions, is you are still a bit down the road. You still need to do some more research about your project. I'm asking, what are they currently using? Are there other businesses providing similar services like yours that the students are currently using? No. There are services which print and photocopy only, but they cannot access to the internet. And there's services they give to the students are not only the higher cost. Because Okay, fine. Which of the products would be your major revenue contributor, major revenue earner? My key product, they are the flash disk, hard disk, CD-ROM, USB, memory card, and the hard disk they use every day to store their data. Why would you call this a cyber cafe business? It's a trade business. You'll be buying stock and selling the same stock, just like any other business. Yeah. It is cyber cafe because you can come in the cyber cafe, you get the data, and you miss where you can store. Then if I have the flash disk, they can ask me to sell the flash disk. Then I give him to store the data he access on the internet. Thank you very much. What I really like about your project is that in terms of viability, there's a need. And so I congratulate you on that. I've got a few questions and I'll try to keep them brief. I know the challenge that we have in Rwanda these days is in terms of electricity. So how easy is it to access electricity? Do you have electricity all throughout the day, or is it a challenge there? And the reason I'm saying this is that I see you did not budget for a generator. For the challenge of electricity, they are daily electricity of EWASA. As electricity of EWASA is cut off, they are a big hospital which uses generator. So I will make a
I will. You will ask them for their generator? Yeah, you will make a conversion to provide me they will make a conversion to give a current when the current of electricity is cut off. Only is not that one. If it is not possible, I will use the battery to store mass electricity when my current is going on. Okay, thank you, but you still need to check that because I don't think your question is not very confident. Sorry, your answer is not confident. The other thing is on replacement of computers because computers get outdated every other day. How often are you looking to replace the computers? Have you budgeted for that in your business plan? And in addition to that, I see that your cash flow plans are for 1 year, and yet you're looking to borrow from the bank for 5 years. Are those 5 years, does that mean that you're going to buy your computers? Are they going to last for 5 years? Or in the middle of repaying your loan, you're going to need to buy computers again? For paying my loan, bank to not ask 5 years. To not ask me 5 years. That's what your business plan says. Not allowed. Yeah, it is 5 years. Yeah, you can. Augustine. Are you from Chibogora? Yeah. No, ne kangwe bali bera sinya rwanda. The people of Chibogora, yes, they probably lack this business, but nakukangujire nama. So next time you're setting up a business, try to get a name that is very easy on the lips of people. Kuko nguvu nanja na irebje business yawe na sonye business plan yawe na wonye presentation yawe. Aiko Midland Net Cyberlink Internet Cafe na magambo menshi cyane kuburyo nanje ubireba hano uretse umuntu urimo gucaho nago yamenye ibyo ari byo. So bibaye byiza nako Milanda Net Cyberlink Cafe wajaje ukabiri ukabiri na ukagira izina rigufi gishobora kwibukwa byose ukuntu uringana. Otherwise I like your project kandi ndibaza ko abantu bakirogora bazishima cyane. So thanks. Good evening. I am called Noella. The idea or the business that I would like to start or that I've started concerns security surveillance cameras that are a solution to an issue that people have of just always want to have an eye on their properties. What we do is that we've put it to technology, relating it to technology. The cameras will be helping the owner to monitor every properties using their smartphones, mostly businesses and homes. You will be able to monitor your business using your smartphone through internet, which is the easiest way, and it's cheaper than what we have now. Because by buying cameras now, you still need to add on a monthly payment for security guards. So reducing that by just having your smartphone and monitoring it through internet, that will be easier and affordable for anyone. For a startup cost, it's just 1.5 million to buy the main assets to provide to the first client. Then after 8 months, we'll be recovering all the cost using the profit from
all the payments from the clients, then after that 8 months we'll be able to start being profitable. Thank you. Thank you, Noela. a bit innovative compared to what we have on the market. Now tell me, the startup capital is so small, mm-hmm. 1.5 million, mm-hmm. very small. Mm. And in terms of making your product actually visible to the market, how do you plan to integrate the monitor and the mobile phone through which I am able to monitor what is happening at my home? It's a matter of network and internet availability. So since the country is getting internet so fast, integrating to internet and having a certain network around will help easily to be able to monitor with a smartphone. And what happens at night? And that's the time that we normally get concerned about security. Oh, everything that happens gets stored it gets stored, either the videos or the pictures. So whenever you want to re-look at it, you will be able to see. I don't know how to say this very politely. So in terms of originality of the concept, in terms of innovation, mm-hmm. it's disappointing. The startup capital you're talking about of 1.5 million, in your explanation, you said that 1.5 million will help you to buy the first assets, which you will then sell mm-hmm. and get payment yes. after 8 months. Is that what you said? No, sorry. Mm-hmm. It's like if I get one client, I need that start-up capital mm-hmm. to actually sell it, do the services and sell the products. Then they cover directly the same price. I don't think I got an answer. Okay. I don't understand. Directly, whenever they pay directly, mm-hmm. if they pay direct, I mean, when they pay, that cost is already covered, and there's an amount that goes that is added on that I can use still to buy the same assets to the next client. That's like your profit, right? Yeah. I think there's still a bit of work to be done on your business plan. First of all, let me compliment you. I love the name AsiaTech Limited. Thank you. So do I pay for like if I want to access, I'm in my office and I want to access what's at home, or mm-hmm. I'm at home and also what's at the office, do I need to pay like any kind of, do I have like a limited number of times I can log on, or do I have a limited number of times I can log on per month? Because it will be your server that I'll be logging onto, yeah? Mm-hmm. So clearly, there should be like some costs to you if I log on and you have videos worth weeks. Mm-hmm. So like, and there are costs that you'll charge me for that. It's a monthly cost, but not that really needed. I mean, not really a high cost. Good evening. So my business is about computer animated, computer generated animation. So by my project, I'll be doing something like translating these stories, Rwandan story, in a digital way. Like you can animate it so that kids can learn by interactive, by having fun. You know, kids like something which is really funny. So for TV ads, it's true that when people is advertising, try to touch each every angle of people's perceptions. But it's true that in Rwanda, there is lack of that people who like cartoons that have been suffering, because when people like advert done in the cartoon, he cannot find any way to do it. So my project will be providing ads done in the cartoons. Like, you know, there is advert which is used to be to make sense when it's done in the cartoon. So for TV show, we'll be doing like
TV series. We're going to be episode sequences. You know, it's going to be like 15-minute episode. So we're going to be to produce cartoons done in Rwanda, based on Rwandan culture, and even showing the places in Kigali, or even in Rwanda. Yeah. So you, who will you sell the products to? Is it the kids? Is it the ministry? For kids, I'll be selling it to the schools. Samgira, utangi hakamara nk'amezi atandatu ibintu ubona bitagenda neza pe. Nta gura products za warazikoze ziraho nta muntu ugura numwe wabigenza gute. So wundi no business is our sacrifice. See when the sinye gusa nizindi kukingiye yo ninjiyemo nzi neza is our sacrifice. Ubwo icyo gihe nagifata nkaho ndimo nkora sacrifice ya business yanjye, kuko most of the time ntabwo utangira ustepping amafaranga, you have to suffer first so that you can get something. Wabigenza gute se kugira ngo nakora icyo nzi cyo nuko business yanjye isaba ubwenge cyane kuruta nta invest nta kuvuga ngo nta machine nyinshi cyane bisaba. Amezi atandatu I can survive and keep going. When you talk about TV shows and then you put in the idea of cinema, because I think cinemas would normally show movies. I didn't hear you saying anything about cinema movies. You'll be doing TV shows, and that's the real deal. That's really your key business, right? The TV shows. Well, ikibazo kimwe mfite gusa ni capacity yanyu nka team. Kuko ibinaga ari ibintu uvuga ngo twabonye akazi kenshi kamuhamagara umuntu wese ku muhanda aze yamfashe. So ugomba kuba ufite team iri creative, bazi ibyo bakora. So muri team yawe mufite capacity yo gukora tuvuge nuza z'amasaha angahe mu cyumweru, for example? For now, you know, we start small and you're going bigger. Ubu ngubu dushobora gukora nk'iminota itanu ku cyumweru. All right, thank you very much. And I wish you a lot of luck in your business. Bari bisanzwe nyine negereje resilita ziri buve mu bajajes bakurikije uburyo bagisesinze buri wese. Sam, wabonye uko expose, uko wasubije, wanihereje ijisho kuri bagenzi bawe, urumva amahirwe ari kurinda? Urambeshye, ntabwo bigeze ndi gukunda wa presenter, ariko I did what I can. Noela, bimeze bite? Igishoboka gukora nagikoze, igisigaye ni icyo nyine ndacyakira uko cyaje. Hari ikibazo nge mfite impungenge ko gishobora kuba mushobora kunganya amanota, kandi jiri kabwira ati ko mwanganyije mwihitemo uwo mu kigenera waba hagati yanyu, wabwiye ngo mutoro wumva gitwara mwatora nde munganyije amanota wumva akavuga ngo muharirane? Ku giti cyacu buri wese afite umushinga we, kandi n'importa ufitiye abanyarwanda kamaro. Uvuga ngo wowe ntawe waharira? Ntawe naharira. Bibaye nk'uko nta yindi shuweho njye nahari Augustin. Ndabizi ko bitari bube, ariko bibaye mana ni ukuri simbizi ukuntu nabigenza. Ntawe waharira. Ariko twanganye twese. Gira ngo rero umwanya twa dutegereje turi benshi urashyize urageze. Hara hirya mu cyumba intambara ntago yari yoroshye. Abakandida rwose basa nkaho banganyaga imbaraga ndetse n'amanota. Ariko byatsindanye muramaka rifite umwanzuro ryagezeho ari nawo bagiye kudutangariza. Mbere uko rero bagira icyo batubwira mu cyavuye mu manota bafite, reka mpamagare babakandida bacu baze hano imbere mu gihe bategereje kubwirwa uko byagenze. Sam, Noela na Augustin.
uhagarariye iri tsinda ry'abakemuye impaka cyangwa se batanze amanota araza kudusobanurira uko babigenje ndetse ari nawe uri budutangarize uwatsinze. Murakoze. Dukurikije icyizere mwatugiriye twafashe umwanya icya mbere yo kumva icyo ba rwiyemezamirimo bacu bateganya gukora, twafashe umwanya wo kubasaba ibisobanuro kugira ngo turusheho kumva imishinga yabo. Rero twaje kwicara tugendeye ku bisobanuro baduhaye, tugendeye no kuri business plans zabo twamaze kunyuramo, cyane cyane twarebye ibintu bijyanye n'igituma rwiyemezamirimo afite ubushake bwo kwinjira muri business avuga yuko ashaka gutangira cyangwa se yatangiye. Dufata umwanya wo kwiga ku bushobozi bw'iyo business gufata umwanya ku isoko bagashobora kuyibyaza umusaruro w'amafaranga. Twafashe n'umwanya wo kureba niba koko ibyo bavuga gukora ari ibintu bishoboka ku isoko, tureba n'ubushobozi bwa ba rwiyemezamirimo butandukanye bujyanye n'ibyo bateganya gukora n'ubumenyi babifiteho. Twafashe n'umwanya wo kureba niba koko business bagiye gukora zakunguka niba bafashe amafaranga yo hanze bagashobora kuyishyura. Tugendeye kuri ibyo byose rero twasanze Samuel Zizinga ari we watsinze. Ngira ngo rero murabyumvishe icyari gitegerejwe turakimenya. Samuel Zizinga niwe utsindiye ya miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda yashyizwe cyangwa se yatanzwe na Search for Common Ground kugira ngo abashe gufasha guteza imbere abasore ndetse n'inkumi ba rwiyemezamirimo hano mu Rwanda. Mu gihe rero dutegereje ko ashyikirizwa igihembo cye, reka duhamagare uwo uhagarariye Search for Common Ground mu Rwanda ari we Rebecca Besant rero aze amushyikirize igihembo cye. Muri zamuka rero, muri zamuka ngira ngo ikiza rero cyazamuka nuko hago umuntu wese atsindwa. Samuel aratsinze ahiza abandi ariko nabo barushanijwe ntago bari buviremo aho ngaho. Teledis Group nyuma yo kwicara ikareba imbaraga, courage, ubushake bashyize muri izi business n'abagenzi be basigaye hago yifuje ko yagenda ntacyo bakuyemo kandi barabonye amahugurwa ndetse n'ubumenyi kuri business. Niyo mpamvu rero na Teledis Group yicaye isanga nabo yabaha amafaranga cyangwa se envelope nubwo ari ntoya ariko yagira iki bafasha. Buri wese rero imugenera amafaranga 1500 nawe ashobora kumufasha muri business. Reka rero duhamagare uhagarariye Teledis Group nawe aze abagezeho icyo gihembo. Mr. Cedric. Ces deux chèques sont offerts en fait gracieusement grâce au CEO de Teledis, Eugène Yagaene, qui n'a pas pu être là ce soir, mais qui, enfin, après 30 années d'entrepreneuriat, souhaitait récompenser les deux candidats, pas vraiment malheureux finalement, de Zamuka. Voilà. Félicitations en tout cas. Bravo. Nkuko twabwiye rero Samuel Zizinga watsinze cya gihembo cya miliyoni, the office nayo ifite igihembo yamugeneye nkuko twakibasobanuriye. Ni umwaka wose afite ibiro hano muri office. Kaduhamagare uhagarariye office nawe amushyikirize urwo rwandiko umwemerera kugira ibiro hano muri the office. Yeah, I know that finding office space in Kigali is very difficult. It's actually the reason why we started this space here, to provide an opportunity for young entrepreneurs and freelancers, a lot like Sam. So we wanted to add on to the words from Search for Common Grounds by adding an additional opportunity for Sam to work out of the office for the next year for free. So, thanks, man. Congratulations.
ryitabiriye ndetse ryaje no kudufasha gukemura rigena igihembo kuri aba. Tubibutsa ko iri tsinda ryari rigizwe na Patience Mutesi ariwe Head Corporate Bank muri Ecobank, Japan African Bank. Hari harimo kandi David Butera, Investment Analyst muri BRD, ndetse na Eric Mutabana, Chief Investment Officer muri BPI Business Partners International. Tukaba tubashimiye cyane ku ruhande rwa Search for Common Ground ndetse na TV10 muri Zamuka. Murakoze cyane.